Nizina rya sitacyamahanga ndagushimiye nshimwe za nyagwara ku ngoma. Nshimiye ko turi na nyagwara ku ngoma, mpamagaye ijambo rihoraho nyagwara ku ngoma. Mpamagaye Uwiteka Mwami Imana ngo azaturengere. Amena. Mubana muri abana bangahe? Batanu. Batanu. Abantu urumva bagufasha iki? Banshyira mu ishuri bakangurura n'inkweto. Mufite matera muryamaho? Hoya. Muryama he? Muryama he? Kwa dufite matora none yarasaje niyo dusigaye turyamaho. Muryamaho muri bangahe? Muryamaho muri bangahe? Papa na mama na Katsinzi na Ingrida nanjye. Muryamaho mwese? Mama yadodaga inkweto none yaguye mu kinga aravunika ntagaze ikidoda. Mama yadodaga inkweto. Papa wawe akora iki? Nawe arazidoda. Mugabo wanjye dufite hari igihe ajya kudoda inkweto akabura n'inkweto adoda ubundi agatahira aho ngaho. Agatahira ko yatashye nk'umugabo ubona gutareba mu maso y'abana. Ubwo nyine araza akatubwira ati nimwihangane Imana ejo izabagaburira. Amarira azashira bana b'imwana mwe, Yesu dukorera azatugeza atambika. Amarira azashira bana b'imwana mwe, Yesu dukorera azatugeza atambika. Ni nk'ubuhe bufasha waka k'abanyarwanda? Ngo bamfashe mbeho. Bagufashe ubeho? Ariko mana kabisa. Okay, ni Babison wa muhungu w'abanyarwanda kuri Gasuku Media TV, imwe mu ma TV ari gufasha rubanda rugufiya. Nyaboneka twazengurutse ahantu henshi cyane, nongera nkwibutsa ngo kora subscribe, share ndetse na comment kuri Gasuku Media TV. Twazengurutse ahantu henshi cyane kugira ngo turebe uyu mwana umaze iminsi ari gutabaza kabiza ati nyaboneka nimumfashe bagira neza, nimumfashe yabuze wamwumva, ariko twagerageje kuhasatira ahantu atuye. Murabona aha hantu atuye, murebye neza turaza kubereka ahantu barara, nta hantu ubona bafite habe namba, n'abantu bakeneye kuko gufashwa pe. Nyaboneka murabizi inkuru tugenda tubahaza igihe zitandukanye, turaza kubwira uyu mwana atubwire amazina yiwe, atubwire ahaturuka, ndetse turaza kugana byinshi cyane ku buzima bwe. Tangira utubwire amazina yawe. Uravuga cyane, ongerijwe cyane. Banyita Shadi ya Murisa. Bakwita Shadi ya Murisa. Oh, muri utuye hehe? Ku gisozi? Aha. Mbere na mbere ndashaka kubanza kukwibariza akaririmbo k'Imana ukunda kuririmba. Ni nk'akahe ko nasanze uri umwe mu bana bakijijwe, nasanze ufite agatabo uri gusoma, uri kuririmba uturirimbo tw'Imana. Ni akahe karirimbo wumva kakunyura ku mutima wawe? Waririmbe, uririmbira abantu cyane kugira ngo babashe kukumva. Ngewe nzi amarira azashira. Amarira azashira niyo ukunda, ukundi akarimo bita amarira azashira. Ujya wumva ko amarira yawe azashira urira? Ndagira ngo mbere yuko tuganira ubanza turirimbira ku karirimbo basi ko amarira azashira, kugira ngo tubashe basi kumenya tugiye kugana muri sa tugiye kuganira ninde. Turabona uri umwana muto, nta bushobozi, nta dukweto, ariko mana nakunda, ariko nakundi Imana buri hari nk'umugira neza uri buze kugufasha, ugasanga aravuza tutu dukweto. Ndagira ngo ubanze turirimbira aka karirimbo k'Imana. Oye, uvuge cyane, nta kibazo, turirimbire cyane akaririmbo k'Imana wowe uzi neza, ukaturirimbire. Ntugire ubwoba, nta kibazo, tuganire. Ndi kubibona rwose urababaye, watubwiye ko nta kurya wapi, uraza kutuganiriza byinshi. Amarira azashira bana b'imwana mwe, Yesu dukorera azatugeza atambika. Amarira azashira bana b'imwana mwe, Yesu dukorera azatugeza atambika. Amarira azashira, amarira azashira bana b'imana mwe, Yesu dukorera azatugeza atambika. Ariko mana ako karirimbo gakuye he? Mama wakangishije. Ni mama wakwa kukwigishije. Mama wayakwigishije aka karirimbo byagenze gute, hari habaye icyo umunsi? Ntacyo. Ndagira ngo noneho nganiriza ubuzima bwe, mu rugo mubayeho gute? Mu rugo iwanyu mubayeho gute ubuzima? Ntabwo twiga, nta n'inkweto ngira. Kurya? Nariye. Wariye? Ariko wariye, hari igihe uburara? Hari igihe mu burara? Kurya bikanga?
ndagira ngo noneho nganirize ubuzima bwawe muri twiganirire nka mukuru wawe nk'umuvandimwe wawe turi kuganira mu rugo mubaho gute ese mama akora iki kugira ngo abantu babashe kukubona n'ukeneye kugufasha gufasha mama yadodaga inkweto none yaguye mu kinga aravunika ntagaze ikidoda mama yadodaga inkweto papa wawe akora iki nawe arazidoda arazidoda ufite umubana muri abana bangahe batanu Oh yurebye ubuzima mu rugo iwanyu mubayemo ubona bumeze gute tuganirize base story yawe basi wifuje kuba wabiki urabona ntago wiga makayi ni ntayo ikaramu ni ntayo ubuzima nabwo ni ntabwo ureze kuba imana nano bikiriho uhumeka ahantu mubona bonye mubahantu mu kizu kidasakaye ukuntu basi gira ikintu ubwira abantu urumva abantu bagufasha iki abantu urumva bagufasha iki bankira mu ishuri bakangurura n'inkweto abantu bakagushyira mu ishuri bakakugurira n'inkweto nicyo kintu umva bagufasha ngaho ugira ikintu ubwira abanyarwanda cyangwa se mu rugo ubwanyiwe mu rugo murya kangahe ese muryama he mufite matera muryamaho hoya muryama he muryama he kwa dufite matera none arasashe niyo dusigaye turyamaho muryamaho muri bangahe muryamaho muri bangahe papa na mama na katsinzi na ingiride nanjye muyiryamaho mwese muyikwirwaho ayala nk'ubu muntu akubonye bona karakana gafite ubwenge ariko kabuze ukuntu kajya kwiga wagarukiye mu wakangaye muri gardienne iyo mama muvuganya kubwira ko uzasubira ku ishuri ryari mu kwa mbere w'ikindi umaze imyaka ingahe utiga imyaka itandatu niyo utiga ariko mana kweri nyaboneka bagira neza nk'uko musanzwe mubizi musanzwe mufasha abana nk'aba ni kuri gasuku media tv ibiganiro bigiye bitandukanye tugenda tubagezaho buriye yo biri ngombwa urafasha wabutarushaka gufasha n'inama zawe ziba zikeneye kabisa ndashaka noneho tuganirize wifuje ko wabicyurangije kwiga wifuje n'igice kintu umva wazakora ubaye ubonye uburyo wakiga utuganirize nyine urumva hari abantu baba ba ministri bakaba baganga wewe wumvaga wazaba iki ubonye amahirwe yo kwiga mwarimu uyu wumvaga wewe kuzaba umwarimu ukigisha abana nizo nzozi zawe ayiwe none ubu ntago wiga yubonye abana b'abakire bari gutembera ubibona gute ubona ari nk'icyo kintu bakurusha ubona we bimeze bite bandusha ubukire bakurusha ubukire inzozi no kurya alala bakurusha ubukire no kurya ubashe kuvuga cyane kugira ngo twumvikane sibyo kugira ngo abantu babashe kukumva kurya kwawe urya kangahe ku munsi hari igihe turara n'igihe turara dutetse hari igihe mu burara n'igihe turara dutetse hari igihe mu burara n'igihe murara mutetse iyo mwaburaye bigenda gute iyo mwaburaye muraryama ndashaka kunsubiza iyo mwaburaye muraryama iyo mwaburaye ntagurira warabimenyereye wamenyereye kuburara wabaga uwakangaho ukiga nabaga uwa mbere ariko mana wabaga uwa mbere mu ishuri wabaga uwa mbere niwe wazaga mu ishuri uri uwa mbere ubura ubushobozi bwo kwiga ubu ngubu umuntu agusubije mu ishuri wakongera ukaba uwa mbere hari nta ndirimbo y'umuhanzi uzi nyarwanda wenda waririmba nta kandi karirimbo waba uzi mama yakwigishije nako ngako wakongera ukaturirimbira basi amarira azashira bana b'imana mwe yesu dukorera azatugeza atambika amarira azashira bana b'imana mwe yesu dukorera azatugeza atambika amarira azashira bana b'imana mwe yesu dukorera azatugeza atambika aha ntagiye abana bajya bagucyurira ngo iwanyu muraburara bajya babimbwira iyo babikubwiye wifata ute wita wowe iyo babikubwiye ubyumva gute urababwira ngo nta kibazo
akakanya yuhuye n'abantu cyangwa se ukajya nko mu rugo bari kurya ukumva iwanyu ntabwo muri burye ubibona gute nkawe birakubabaza iyo bikubabaje ukora iki ukunda gusenga ku buryo wadusengera ngaho dusengere twumve ubashe kuvuga noneho uvuge cyane kugira ngo nange isengesho rinkoreho sibyo nundi wese rimukoreho n'ukeneye kugufasha ko wasubira mu ishuri basi n'uwo abafite ikiro cy'umuceri adufashe abe yakizanira uyu mwana n'uwo abafite ibiro bibiri by'umuceri akibizanira uyu mwana ndashaka kuvuga cyane kugira ngo dusengere sibyo dusengere kugira ngo abantu basi bagukurikiranye nabugira n'abasengera ubashe kuvuga ku ijambo ry'Imana nk'uko nyine mama yari gutoje ubuzima urimo kuba warabwakiriye ubukene urimo kuba warabwakiriye kugira ngo na wa muntu ushaka kugufasha abashe kugufasha ari kazi uriya mwana arakijijwe uriya mwana umufashije byaba ari ukunyaboneka umwana nk'uyu nguyu niba ufite icyumuha umuhe niya nimero ya telefone duhamagaraho tukakuyobora hariho cyangwa se ukatwana icyo ukatubwira turi uwo mwana akeneye gufashwa nyaboneka ndakuyobora rwose uze tujyane iwabo icyo ujyanye cyose maze uyu mwana abashe gufashwa ndagira ngo noneho tugende udusengere ukize uvuge cyane nyine nk'umukozi w'Imana nk'uko mama yabigutoje Nizina rya sitacyamanga ndagushimiye nshimwe zanyagwara ku ngoma nshimiye ko turi nanyagwara ku ngoma mumagaye ijambo irihoraho nyagwara ku ngoma mumagaye uwiteka mwami Imana ngo azaturengere amena urakoze cyane n'ukuri kw'Imana ka urakoze cyane aga noneho hari ahantu nshaka ko tujyana utwereke mama wawe sibyo mama wawe mu nzu turamusangayo hari ikibazo oya maze ujye kutwereka mama wawe atugereyo reka rero tugende ubashe kutwereka mama wawe hari ikibazo isaba sa urakoze urabona ko twageze twari turi kumwe na wa mwana wacu wabo wicara ntari twazo none wicara hano tuganire gato na mama muraho mama tugeze hano twari turi kuganira n'umwana sinzi impamvu mwatubwira ntaga basha kwiga n'igihe impamvu ko twari duhuye na n'uyu petit frère wacu kwebwe rero turi abantu babakene bakuriye gufashwa nta bushobozi tugira bwo kuba twabona amafaranga ajyana abana mu ishuri no kubagurira n'imyenda n'ahantu tunaba muba ahantu muba ndabona wagira ngo ni agatuwarete ubu mukakwirwamo muri abantu bangahe turi abantu batanu niko muryamamo mwe mubifata gute noneho ubuzima nk'ubu muba mubayemo ku mwana nk'uyu story yanyu ni nk'iyihe niye mpamvu atiga noneho muri make abo bana bose bariga nta n'umurimo wiga nuko bera ubukene mubibona gute muri mwembe byagenze gute se kugira ngo abana batiga n'ubushobozi bukeya dufite n'ubushobozi bukeya mwabuze iki kugira ngo mubone ubwo bushobozi mwabuze abadutera imunga mwabuze akazi mubura iki twaganiriye n'umwana watugejeje kwa mama wawe mama wawe wabibonye gute wowe mama wawe wamubonye gute utubwiye ko arwaye wadusengeye noneho wowe wabifashe gute kuba watugejeje kwa mama wawe wabyishimiye mama ndagira ngo utuganirize ese hakorwa iki kugira ngo uyu mwana abashe kujya kwiga kereka tubonye nk'umuntu akadutera imunga tukabasha kuba twabona ubushobozi bwo kugira ngo abana bajye mu ishuri imibereho yo yifashe gute mu buzima bwanyu imibereho nabwo kugira ngo tubone icyo kurya biratugora ubwo kurya dufite ku munsi murya rimwe ku munsi cyangwa tukanaburara mukaburara iyo muburaye nk'aba bana nk'ababyeyi babo mubibona gute mwebwe mu kuburara kwabo natwe biratubabaza ariko nta kundi twabona twabigenza turagenda tukaryama n'abana bakaryama muraryama n'abana bakaryama iyo muryamye mufite undi mwana mutoya dufite umwana mutoya w'umwaka n'amezi nawe araburara iyo aburaye nk'ayo nk'umubyeyi urira marira nganute cyangwa urabyihanganira ugaceceka birambabaza nkaceceka nkabyereka Imana yo mu ijuru Imana yo mu ijuru numvise n'uyu mwana azi gusenga ninde wabimutoje iyo ndimo gusenga nawe aba arimo kunyuma
nawe akabasha uburyo rero asenga no mu bandi bantu. Uyu mwana yagarukiye mu kangahe? Yigaga garidiyene. Iyo garidiyene rero baza kuvuga ngo nituzane amafaranga. Amafaranga turayabura umwana ahita avamo muri iryo shuri. Ava mu ishuri. Inzu mubamo ni yanyu? Ntabwo ari iyacu. Ni umuntu ubafasha nawe? Ni umuntu udufasha. Arabafasha. Iyo ubonye ubuzima mubayemo, nicyo kintu ubanza kubwira Imana ku buzima mwe ubwanyu mubayemo mu buzima bwanyu? Njyewe ikintu nsaba Imana yo mu ijuru nyisaba kuko yampindurira amateka nkava mu buzima bubi nari ndimo, ikaguha imikorere no kubaho. Ikintu cya mbere usabira abana bawe ku Mana ni iki? Njyewe mbasabira imigisha ku Mana kugira ngo nabo bazabashe gutera hejuru bazamuke bagire n'icyo bana kubasha nabo kuzajya bikorera. Nicyo kintu usabira abana bawe. Abana bawe iyo bariye rimwe ku munsi cyangwa bakaburara nijoro, ubuzima ububona abana bawe bari kuganamo nk'umubyeyi buvuga ati abana banjye ubu nakora iki kugira ngo babeho neza? Ndavuga atubu koko wa mana we wagize uko ubigenza. Ubwo rero iyo mbwiye Imana gutyo nayo hari igihe nayo irandengera nkabona nk'umugera neza kandi icyo kiro cy'umuceri. Umugabo ufite mu buzima busanzwe mufatanya gute mu bibereho? Umugabo wanjye dufite hari igihe ajya kudoda inkweto akabura n'inkweto adoda ubundi agatahira aho ngaho. Agatahira aho. Yatashye nk'umugabo ubona gutareba mu maso y'abana. Ubwo nyine araza akatubwira ati nimwihangane Imana ejo izabagaburira. Izabagaburira. Nk'uko noneho wavunitse ukaba utakigenda ukaba utabasha kugenda muri makeya wicaye hasi, ubu noneho imibereho yawe muri wowe imeze gute n'abana bawe? Ni imibereho mibi. Ubamana bawe size ngizi babayeho gute noneho? Nabwo ntabwo babayeho neza. Babayeho nabi. Wajya gushugurika ukabona n'icyo gihumbi, ubu noneho babayeho gute? Ntabwo nkibasha kujya gukora. Ubwo nyine nuko nyine nicyo kibazo twahuye nacyo tukagera naho inzara inatwica. Ubu naranavunitse ukuboko kumwe. Ntabwo gukora ni ukunguku konyine, n'ukuguru n'izosi byose byaravunitse. Tusanze byo wicaye hano iwawe ahantu ubona rwose ku mwana ufite nanjye agahinda gakomeye cyane. Reka mvugishe bebe. Mama nko muri iyi minsi yavunitse uri kurya gute? Urimo urabaho gute? Uri kurya gute? Nk'ubu mama yavunitse ibuhora uvuge nta kibazo ntugire ubwoba. Mama yaravunitse muri iyi minsi, ese uri kurya cyangwa ntabwo uri kurya? Ndi kurya. Uri kurya. Ninde uri guhaha none kuko mama yavunitse? Hari igihe hajya kudoda nazana amafaranga. Uvuge cyane. Hari igihe papa hajya kudoda nazana amafaranga. Yatazanye amafaranga bigenda gute? Turaryama. Muraryama? Muraburara mukiryamira? Hari umugiraneza wari wabagira neza ngo abahe nk'icyo kurya wenda mubashe kurya? Arakibaha. Wowe noneho nk'umwana size ngizi urabwira iki abanyarwanda bagukurikiye cyangwa se abantu bagukurikiye ku isi yose bagufasha iki noneho? Urasaba ubuhe bufasha kugira ngo abanyarwanda bagufashe? Nk'ikintu wasabaho ubufasha ngo ndashaka ko mumfasha wenda, ni nk'ubuhe bufasha wakaka abanyarwanda ngo bamfashe mbeho? Bagufashe ubeho? Ariko mana kabisa. Mama, ni icyo kintu wabwira abanyarwanda turangiza ikiganiro cyacu twagiranye twabasuye kugira ngo noneho wabasha gufasha uyu mwana mufashe, nawe wabasha kugufasha, wabona akazi akaguhe, wabona icyo aguha aguhe, wabona uko agusura gusure, ni icyo kintu wasaba abanyarwanda wowe? Ikintu mbisabiye ni uko bantera inkunga. Nkajya mbona n'icyo nagaburira abana, nkabona n'ukuntu bajya no mu ishuri. Urakoze cyane. Ya bakunzi ba Gasuku Media TV benshi muyikurikirana n'ibindi biganiro byacu bibaho bya buri munsi muba mwakurikiye, ndagira ngo mbabwire ngo uyu munsi wa none twatembereye dusura umwe mu ba mama babayeho nabi. Ni umwana cyane ubayeho nabi, ari kubona ko ari umunyabwenge mu ishuri yabaga uwa mbere, aza kubura amikoro yo kujya ku ishuri. Reka mbabwire rero ngo mukomeze gukurikirana ibiganiro bya Gasuku Media TV, naho ubutaha mukomeze gukurikirana ibindi biganiro byacu kuri subscribe, like ndetse na share. Murakoze cyane.